imbogo tubutara Jesini jeseni rukanga kunuma ndagushimira kuko nigezeni rukanga Dore imbogo dore imbogo dore imparaha ukicaramo kandi nange nibyo mba narumvije navuze ni se wabaye ayo maza aba eh namase haratandukanye cyane ku buryo dore imbogo dore imvubu dore isazi dore umubu dore igiceri dore inzoka ariko abagabo haleluya Mani bantera kana zikyo nakana mfite mu rugo bakwita iso mwafungura iso murumva ataje uba witwa iso mwafungura iso murumva ariko akantu kabone uhita witwa dadi mufungurire dadi Ntago turi na turi bice. Eh turi abantu basenkisa dukorera senkisa. Ndayanze imirimo mu muhanda ifite modoka. Tumaze imyaka ibiri. Ndaga nyine dufata karadio tukagashyira mu nyumba ati turi kubagara imyumba ati. Onowa tukajya twumva ari kuririmba nyine. Noho natwe tukajyaho tugahimba zacu. Yonajyaga ndirimba. Mbwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ya Dita ahehe ndakwanze nushake na unyange ndakwanze nushake na unyange ahehe chu ahehe chu ahehe chu Papa, I just know. Hey, Jerry, you send me Jerry. I'll call you when I vomit. Yeah, send your grandma to mention pay. I'll call you when you have a move for my dis. Now, come on, one of us. Kuriribu nje ndinsabi none kuri ibi bintu bijanye no kuba abantu batujuje imyaka nanje shari wanje ntaho yujuje imyaka none narindi kugira nta kuntu mwaduhura uhusa twebwe tukazaja turaza kubikorera aho ngaho Mukobwa arageza 35 akiri singo abasore nabo bakageza muri za 40 gushaka ntacyo bibabwiye abakobwa badadiye hariya hasi bagafunga abasore bashaka buri munsi mwajya mubona ubukwe trust me impamvu umusore ageza 37 atarashaka nuko basha kubona byoroshye cyari kumutera gushaka byihuse twaswe w'imihanda n'imihanda urumva nyazagira umuntu uza kukubeshya hano aserika nkubwiza ukuri bo mwese murabizi nubwo bawijijije ubu si imyaka umaze uzi ibyana byo muri industry watapfunye ubudashaka kuvuga yewe wikiriza yewe ubagiye kwiriza duhetse muze mu nyumvire urifashe usebeje Mordekai koko ariko Mordekai uza abantu bagiye bitwa ba Isiraheli utavuga mbonye
Ibi biratangaje. Ubusanzwe uri umuhungu? Ndi umuhungu cyane rwose. Gute se? Ndi umuhungu bisex. Ufite sex y'abahungu? Y'abahungu. Ntabwo bishoboka. Physically ariko ndumu mbese ibigaragara inyuma ndi umukobwa ariko sex ndi umuhungu. Ntabwo bishoboka. Oya birashoboka cyane. Kuri telefone nyibutsa uko twavuganiriye. Cyane cyane nagiye no kwivuza. Ngira ngo wenda bizahinduka wenda bantera imisemburo y'abahungu. Noneho byibuze iganze y'abakobwa ariko byaranze. Aho nize secondaire baranyirukanaga ngo ati ni gute umukobwa yambara ipantaro. Kandi mu kigo cy'abapadi ntago twemera umukobwa wambara ipantaro. Aho ko wowe taho uzadodesheje ipo ugaruke nyuma waradodesheje. Kuki utagiye kwibera mu bakobwa se? Ufite taye se nk'iz'abakobwa? Ufite taye nk'iz'abakobwa. Ufite taye nk'iz'abakobwa. Yego. Tangiza abakobwa ariko akaba na sex y'abahungu. Ay'abahungu. Iyo wirebye nko muri miliwari se wireba umubiri wawe wose wabaye ubusa. Ukabona ukuntu usa n'abakobwa. Uri umukobwa mu by'ukuri umubiri wawe mu bigaragara uri umukobwa pe. Ijwi ryawe uri umukobwa. Ariko ukabona reka byite bitari gushyanuka. Hagati y'amaguru ahantu hari ibisabo nkuko tuza no kubyerekana kuri kamera. Hari igitsina cy'abagabo. Hari igitsina cy'abagabo. Ubifata gute? Kubi ntago mbifata nk'ibintu byo bese byoroshye ariko na ko nabonye Imana ihambaye cyane gute yo yandimye gutya izimpamvu yakuremyemo abantu babiri gusa hari umuhungu najyaga mbona iri wacu n'ukuri umukire ngumva ndamukunze uzi ko bibaho yewe gute se hari nyumva n'umuntu ukamukunda ukabukunda gusa se namuta uko manya ramukunze Agora ube kuya mama ke nyine ngumva nyine njango bintu birahindutse. Nuko ramubona ukabona uramukunze. Reze bivuze ngo niba kwa niba tari kunzurire. Ngo witwa passage kuna yari mwiza kubi. Reka gende. Ubara shwa kumuntu ukamurerera. Yakitayeho. Egegereze mikoro. Karakana akabyara ntabwo yakitayeho. Eh. Karakana naga kafiri. Leta ishiro promo. Wose urasiramuye. Eh ndi chongo. Eh ndi chongo. Sindi kafiri nje reka reka. Uburyo umukobwa ubyibushara ari sawa. Ni umuhobe yufata mu biceke. Imisemburo ntumenye uko yazamute. Ujya kumva ukumva wari kwacoye. Umukobwa mwiza mubwirwa na marumu Deka yagire ayakura kuri nyina Uwamubona amazi mutima ukemeza Ubwo urukundo rukoze repantaro ye Kanyabusawa Uwavuziyo Reba Imana simuka duhumeka si Imana wayitekerezaho Wacanganyikirwa Iyo uhumetse ngo ha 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 Hehehehe